Neza Nyagasani, niringiye impuhwe zawe. Ni wowe mizero yanjye, ni wowe bugingo bwanjye, uragakira. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Dawe Imana ihoraho, ngutuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana by'umwana wawe ukunda cyane, Umwami wacu Yezu Kristu, kugira mwongere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose. Amen. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Dawe Imana ihoraho, ngutuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana by'umwana wawe ukunda cyane, Umwami wacu Yezu Kristu, kugira mwongere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose. Amina. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Dawe Imana ihoraho, ngutuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana by'umwana wawe ukunda cyane, Umwami wacu Yezu Kristu, kugira mwongere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose. Amina. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Dawe Imana ihoraho, ngutuye umubiri n'amaraso, roho n'ubumana by'umwana wawe ukunda cyane, Umwami wacu Yezu Kristu, kugira mwongere ibyaha byacu byose n'iby'isi yose. Amina. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Kubw'ububabare bwe bukabije, tugirire impuhwe kandi ugire n'isi yose. Mana nyir'ubutagatifu, Mana y'imbaraga, Mana ihoraho, tugirire impuhwe. Mana nyir'ubutagatifu, Mana y'imbaraga, Mana ihoraho, tugirire impuhwe. Mana nyir'ubutagatifu, Mana y'imbaraga, Mana ihoraho, tugirire impuhwe. Yezu wacu, tubabarire ibyaha byacu kandi uturinde umuriro w'iteka. Ugure roho z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe, maze ubabarire roho z'ubupurigatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose. Amina. Twishyize mu impuhwe zawe Nyagasani, kubaho tubikesha impuhwe zawe, no kuzagera iwawe tubikesha impuhwe zawe, kuko nta ntungane ibaho. Ariko uzahumbye amaso ku byaha byacu, maze udushyire iwawe. Tugutuye roho z'upurugatori ngo uzakire iwawe. Tugutuye abakwiringiye ngo batazigera bakorwa n'isoni, abiziza impuhwe zawe ntibakakorwe n'isoni, niwe twishyize mu biganza. Umubyeyi Bikira Mariya, umubyeyi utasamye icyaha, udusabire. Izina ry'Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu. Amen. Impuhwe z'Imana ntabwo zigereranywa, nubwo tubangamiwe n'icyaha, yohereje Umukiza w'abantu kudukomereza, imbere ye tumurangamiye. Mwami shimirwa, Mwami shimirwa, Mwami shimirwa, wowe udukunda byahebuje, Mwami shimirwa. Yezu mwiza uhorana impuhwe, wowe wagomye kumpamagara nkakunemera, none impuhwe zawe zirankomanze, none ndaje unyihera ingabire zawe nkuru gushaka kwawe. Wanyiyeretse Yezu mu mibabaro ya, unyiyereka ko musaraba nebo kurupfu wapfuye, mbona kunyeretse ko naguzwe amaraso yawe. Yezu mwiza uhorana impuhwe, wowe wagomye kumpamagara nkakunenera, none impuhwe zawe zirankomanze, none ndaje unyihera ingabire zawe nkuru gushaka kwawe.